ubu ni ubutekamutwe bumaze gukorerwa abantu benshi cyane, nawe ushobora gusanga ushobora kuzamo. Niyo mpamvu ngira ngo ukurikirane ino video wumve se bigenda gute cyangwa se birimo kugenda bite. Ni ibintu bimaze igihe kirekire bikorwa, aho abantu benshi bamaze guhomberamo amafaranga yabo. Ni ukuvuga ngo izi business ziba zimeze gute? Izi business ziba ziri online, ni abantu bagenda bagakora website bakayidesigninga neza, barangiza bagashyiramo n'uburyo bwo kohereza amafaranga cyangwa se uburyo ushobora kwishyura n'uburyo ushobora kubona amafaranga yawe ukayabikuza. Noneho ibyo bakibirangiza, icyo bahita bakora nukuza muri bino bihugu bakaza ngaha mu Rwanda cyangwa se muri Kenya ahari hose. Noneho nukuvuga ngo aho ngo biba bimeze gute? Uzabyumva abantu bari gushaka kuba baguscaminga amafaranga yawe, bakubwira ngo ni online marketing, hano uraza ukishyura amafaranga nyine ukagura nk'icyo twakwita nk'imigabane. Wamara kwishyura amafaranga, noneho nawe ukajya ushaka abantu kuri ba bantu uzanye amafaranga ayo bishyuye nawe harayubona. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo ni ubutekamutwe. Rero biba bikoze gute? Niyihe? Ndagira ngo tubanze tunyurane muri iki gitekerezo cyangwa se ino filozofi, ubanze wumve neza ukuntu ubikora. Ni ukuvuga ngo aka kanya uramutse kuba wicaye hano ugafata amafaranga yawe, wenda tuvuge ufite amafaranga yawe miliyoni 10 cyangwa se ufite tubare miliyoni 10. Noneho warangiza ukavuga ati ukabwira abantu babiri bonyine bakuzengurutse, inshuti zawe nk'eshatu cyangwa ebyiri, ukababwira ngo aka kanya iyo uje ukama amafaranga ukayama ku cyumweru, ku kindi cyumweru aba yamaze kwikuba kabiri. Ibyo ngibyo uramutse ubikoze gutyo, ba bantu bakaza bakaguhereza amafaranga, wenda umwe agashyiramo amafaranga 10,000 n'undi agashyiramo 10,000, icyumweru cyashira ugahita bakubira kabiri. Buri wese ukamuhamagara atakira y'amafaranga yawe yamaze kunguka yabaye 20,000 ukabimuhereza. N'icyo gihe iyo ikintu muri mind gihita kizamo, nuko ahita avuga ati nta yindi business ni iyi ngiyi. Noneho ugahita umubwira ati wowe genda ushaka abandi, ndetse nuzana nandi tuzajya tuyacuruza muri business akomeza kungukira. Noneho iyo haciyemo tuvuge haciyemo nk'amezi 2, babantu bazana amafaranga, niba ku kindi cyumweru agaruye noneho 20,000, ku kindi cyumweru ugahita ubimusubiza byabaye 40,000. Noneho yagarura 40, wowe ugahita ubimusubiza amaze kuba 80,000. Ubwo ngubwo yakongera kukuzanira 80,000, bagahita bagaruka ubahereza 160,000. Muri mind y'umuntu cyangwa se psychological, mu bitekerezo by'umuntu ni igiki kizahita kizamo, hazahita hazamo yuko nta yindi business ariyo ngiyo. Icyo gihe n'abafite muri psychology cyangwa se mu mitekerereze n'abafite ikintu cyari cyo cyose, araba niba afite nk'ikibanza, niba afite nk'ibintu runaka yagurisha, azahita agenda bigurisha, avuga ati noneho niba ndi gushyiramo 20,000 bikaba 40, nashyiramo 80 bikaba 160, reka noneho ngurishe kiremo miliyoni 2, noneho zizahita ziza zabaye 4, mbe nakira vuba, mve mu ubu bukene ndimo. Muri mind y'umuntu psychological, mu mitekerereze ya muntu nuko nguko bizahita bigenda. Noneho rero icyo gihe ikindi kinakora, urumva utwo afite uwo muntu muri mind ashobora kugenda aba yamaze kubyizera, yamaze kubona ko akwizeye neza yuko ayazazana yose uzamukubira, akaba yagurisha ibyo afite byose akazana gushora muri business yawe. Noneho murabizi ko urwo ari urugero n'imfashanyigisho twagendeyo neza kugira ngo dusobanukirwe zino business z'aba bantu baba scammers cyangwa se babateka mutwe biba abantu ukuntu bigenda. Noneho icyo gihe numubwira ati shaka n'abantu, we azakomeza abantu niyo yababeshya bimeze gute, we icyo azabaharanira nukuba amafaranga bayazana bakayishyiramo. Urumva azagenda nyandi uzajya kubona inshuti yawe mwakundanaga irakubwiye ngo ngwino twabonye business, ngwino akakwizeza ibitangaza, akakubwira ati ngwino muri team yacu tuzashaka abantu turahita tubona amafaranga, akanakwereka kuri account yiwe uburyo ari kunguka, kubera ko nama website baba badesigninze. Yego, noneho ubwo ngubwo nuko guko mu bitekerezo ya muntu bimeze. Noneho ikintu wowe uzakora, nibamara nihashira nk'amezi 2 babantu bakuzanira amafaranga ubahereza, urumva desha bamaze kukwizera, bamaze kuzana n'inshuti zabo, bamaze kuzana abantu benshi. Icyo gihe icyo uzakora, uzabacunga bose ya mafaranga bamaze kuyashyiramo. Niba waratangiranye miliyoni 10, azaba amaze gukuba miliyoni 100, wowe noneho uhita ukorozinga business yawe, uhita ufuga nyine, nuko nguko ubujura bukorwa. Rero nababwira ngo
nk'abantu muri gushaka gukira vuba, ibyo bintu nimube mubihagaritse. Ntabwo ibintu udakontorora ntabwo bishobora kuguha ubukire. Nta muntu waza kukugirira impuhwe cyangwa se ngo iyo business yikuba kabiri ngo abe ahari ibindi bintu akora, ahubwo n'ubutekamutwe abaye kugira ngo mukomeze mu mwizere muzayazane ahita afunga business. Rero igihe cyose uzabona business ngizi barimo bakubwira ngo ngwino ngusana amafaranga ngo tugukubire ngusana amafaranga, uzabumva abantu benshi ngwino ngo ni marketing, ngo ni online marketing, bigira amazina menshi, ndetse nk'ubu ngubu poroje imwe ishobora guhomba cyangwa se abantu benshi bamaze kubona ko bahombeyemo, ba bantu bakazagenda bagahita bagarura indi ya poroje bayisira indi zina. Niba yaritwaga A, ejo igahita igaruka yabaye B cyangwa C cyangwa D cyangwa E cyangwa F. Niyo mpamvu rero business zose zizaba zimeze gutyo, business udakontorora, business bakubwiye bagusaba kuzana abantu, business bakubwira ngo shora aya mafaranga nguza azakungukiranya naya, menya ngo ni ubutekamutwe, menya ngo uko utanga amafaranga yawe bakaguskambinga ni ngaho uri gutanga ubuzima bwawe. Sobanukirwa ngo niba utanze amafaranga wenda 10,000 akagenda, menya ngo ni ngaho wa mwanya wawe wafashe ushaka ya mafaranga, menya ngo ni ngaho wari uri gukorera ba bantu for free, menya ngo ni ngaho wari uri kujya kubakorera ku busa nyine, kuko buriya amafaranga niba uzi ko uyabona watakaje igihe cyawe cyangwa se watakaje ubwenge bwawe, menya ngo ayo ngayo ni ubuzima ubu yabonye ariko watanze ubuzima bwawe. Nta mpamvu rero zo kugira ngo ushake gukira vuba cyangwa se ushake ibya mirenge byihuse noneho utakaze n'utwo wari ufite, kubera yuko baravuga ngo uririra byinshi ukabura n'utwo wari ufite, kandi bakavuga ngo ufite azongererwa, noneho udafite wowe ufite n'utwo dukeya yakwe n'ibyo yari afite. Nakubwira ngo rero igihe cyose jya witondera ababasikama, witonde cyane. Ni ibintu bizagenda bigufasha ujye ushishoza igihe cyose hari umuntu ushobora kuba yakurusha ubwenge ngo akwereke yuko akurenze, kandi waragira umugisha wo gukurikira YouTube channel nk'iyi ngiyi y'abanyabwenge. Wibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku wundi. Ciao ciao.